Mwongeye kwirirwa muraho neza ndetse ko udahuje amasaha mwaramutse neza ndetse nkutanyi nk'ibisanzwe uyu munsi ngarutse mbazana ikizami cyakozwe aho tugiye kurera hamwe ibibazo byari byatanzwe nk'ibisanzwe rero buri wese nafite agapapuro ke n'ikaramu aho ngiye kuzajya mbasomera ibibazo nawe ukandika agapapuro kawe igisubizo cy'ukuri kugira ngo uze kureba amanota bigira mu ikizamini cyakozwe. Nawe wifuza ko twagufasha, wifuza kode za permis provisoire yewe unakeneye no kwiga, twandikire kuri WhatsApp ni 078 021 466 cyangwa se uduhamagare kuri 0722 nawe wifuza kwihugura nk'uko ikizami cye kimeze kuri polisi, nyarukira kuri Google wandikemo wa#ibyapa.com nawe ukora amateste menshi, ukora amasuzuma bumenyi menshi kugira ngo urusheho kwitegura kujya mu kizamini nta kibazo na kimwe ufite, umenye gukoresha iminota yawe neza igihe uri ku kizamini. Wabikora mu Gifaransa, mu Cyongereza yewe ndetse n'Ikinyarwanda. Byakugoye nyandikira kuri WhatsApp umufashe, mufungurire konte, wibagije ijambo ryawe ry'ibanga umufashe kurihindura, yewe igihe wagezeho no gukora teste bikanga cyangwa se gusoma igazeti n'ibindi bintu byagufasha kugera ku ntsinzi bikanga, nabwo nyandikira kuri WhatsApp umufashe. Ikindi cyongereho, igihe nanone byagoye kujya kuri Google ukandikamo ibyo ngibyo, reba muri comment, ni comment ya mbere ukande kuri iyo link irakohereza aho ushobora gukorera ikizamini nawe wihugure umunsi ku munsi. Ibizamini byinshi biba byagiye bikorwa niho tubishyira kugira ngo nawe ubyihugureho ubone amanota wagira igihe uri gukora ikizamini nk'uko abandi bagugikoze, nawe urebe amanota wagira. Mbere yuko utangira utarakanda kuri subscribe, kanda kuri subscribe, like, share, comment kugira ngo nzazukosora ikizami uzajye ukibona bikoroheye utiri ujya gushakisha. Hano ni ikibazo cya mbere, ikibazo cya mbere kiravuga ngo iki cyapa gisobanura iki? Ese iki cyapa kivuga iki? Nk'umuyobozi w'ikinyabiziga iyo ubonye iki cyapa kikubwira iki? Ni mpande eshatu, umuzenguruko utukura, ubuso bw'umweru n'ikirango mu ibara ry'umukara. Ese iyo ubonye icyapa nk'umuyobozi w'ikinyabiziga kikubwira iki? A. Ni ikoni iburyo. B. Ni akazamuko gashinze cyane. C. Ni akamanuko gashobora gutera ibyago. D. B na C byose ni ukuri. Twandike agapapuro. Ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga igihe ubonye iki cyapa kikubwira iki? Ese ni A. Ni ikoni iburyo, cyangwa ni B. Ni akazamuko gashinze cyane, cyangwa ni C. Ni akamanuko gashobora gutera ibyago, cyangwa ni D. B na C niyo byose ni ukuri. Twandike agapapuro. Ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ubonye icyapa kikubwira iki? Twandike ni ukuvuga ngo ubonye iki cyapa ikintu kirakuburira yuko imbere aho uri kwerekeza hari ikoni ry'iburyo. Ikoni iburyo. Igisubizo hano ni A. Ni ikoni iburyo. Twikomereze n'ikibazo cya kabiri ravuga ngo umuyobozi w'ikinyabiziga cyangwa w'ikinyamitende itatu cyangwa ine bifite moteri agomba kugira aho yicara hafite ubugari butari munsi ya. Ese umuyobozi w'ikinyabiziga cyangwa se umuyobozi w'ikinyamitende itatu cyangwa ine bifite moteri agomba kugira aho yicara afite cyangwa se hafite ubugari butari munsi ya. Ese byibuza intebe ye igomba kuba ifite ahantu hangana gute? Ese ni santimetero zingahe? Ese ni metero zingahe? A. Santimetero 40. B. Santimetero 55. C. Santimetero 50. D. Santimetero 30. Twandike agapapuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Ese ni A. Santimetero 40. B. Santimetero 55. C. Santimetero 50. D. Santimetero 30. Twandike agapapuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Ese uyu muyobozi aba agomba kuba afite byibura intebe ingana gute? Ifite cyangwa se agomba kuba afite ibyicaro bingana na santimetero zingahe? Twandike agapapuro. Ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni B. Ni santimetero 55. Igisubizo ni B. Santimetero 55. Twikomereze n'ikibazo cya gatatu iravuga ngo amatara ndangacyerekezo agomba kugaragazwa cyangwa se kugaragara nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera ya metero 150 no ku manywa mu gihe cy'umucyo mu ntera ya. Ese amatara ndangacyerekezo agomba kugaragazwa nijoro igihe ijuru rikeye mu ntera ya metero 150 no ku manywa mu gihe cy'umucyo ni mu ntera ingana gute? Ese ku manywa ni mu ntera ingana gute? A. Ni metero 20. B. Metero 30. C. Metero 100. D. Metero 150. Twandike agapapuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Ese ni A. Metero 20. B. Metero 30. C. Metero 100. D. Metero 150. Twandike agapapuro. Ese wowe urabona igisubizo
ari iki? Twandike ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni A, ni metero 20. Igisubizo hano ni A. Ku manywa mu gihe cy'umucyo byibura bagomba kugaragara mu ntera ingana na metero 20. Igisubizo hano ni A. Twikomereze n'ikibazo cya kane, mbonera kwibutsa ukanda kuri subscribe, like, share, comment kugira ngo uzadukosora ikizami uzajye ukibona bikoroheye utiri ujya gushakisha. Ikibazo cya kane kiravuga ngo iyo ikinyabiziga cyikoreye ibintu bidashobora gufata cyangwa se kugabanurwa, icyo gihe imizigo ntishobora kurenza ibipimo bikurikira mu nzira nyabagendwa. Ese iyo ikinyabiziga cyawe cyikoreye ibintu bidashobora kugabanywamo ibice bibiri cyangwa se gutandukana, icyo gihe imizigo ntishobora kurenza ibipimo bikurikira. Ese iyo mizigo ni ibihe bipimo iba itagomba kurenza? Urugero nk'igihe utwaye amaferabeto cyangwa se n'ibindi bintu bishobora kuba bitakorohera kuba wabigabanyamo bitewe n'icyo ugiye kubikoresha. Ese ikinyabiziga cyawe ntigishobora kurenza ibipimo bingana gute? Cyangwa se iyo mizigo yawe ntishobora kurenza ibipimo bingana gute? A, metero 3 ku mpera y'inyuma. B, metero 2 ku mpera y'inyuma. C, metero 2 na santimetero 10 ku mpera y'inyuma. D, metero 1 ku mpera y'inyuma. Twandika agapapuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Ese ni A, metero 3 ku mpera y'inyuma. B, metero 2 ku mpera y'inyuma. C, metero 2 na santimetero 10 ku mpera y'inyuma. D, metero 1 ku mpera y'inyuma. Twandika agapapuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Twandike ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni A, metero 3 ku mpera y'inyuma. Nibiba bigomba byibura kurenza metero 3 ku mpera y'inyuma. Twikomereze n'ikibazo cya gatanu. Gatanu iravuga ngo ibyapa biburira nibyo gutambuka mbere birangwa. Ese ibyapa biburira nibyo gutambuka mbere birangwa n'iki? Ibyapa biburira nibyo gutambuka mbere birangwa n'iki? Twandika agapapuro. A, ishusho mpande 3 mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango mu ibara ry'umukara. B, ishusho mpande 3 mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango mu ibara ry'umukara. C, ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango kiri mu ibara ry'umukara. D, ni ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango mu ibara ry'umukara. Twandika agapapuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Ese ni A, ni ishusho mpande 3 mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango mu ibara ry'umukara. B, ni ishusho mpande 3 mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango mu ibara ry'umukara. C, ni ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bw'ubururu n'ikirango mu ibara ry'umukara. D, ni ishusho y'uruziga mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango mu ibara ry'umukara. Twandike agapapuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Twandike ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni A, ni ishusho mpande 3 mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango mu ibara ry'umukara. Hano igisubizo ni A, ni ishusho mpande 3 mu ibara ritukura, ubuso bwera n'ikirango mu ibara ry'umukara. Twikomereje n'ikibazo cya gatandatu. Gatandatu iravuga ngo iyo umuhanda ugabanyijwemo ibisate bibiri kandi ugendwamo mu byerekezo byombi, umuyobozi abujijwe. Ese twebwe abayobozi tubujijwe iki? Ese igihe umuhanda ugabanyijwemo ibisate bibiri kandi ugendwamo cyangwa se ugenderwamo mu byerekezo byombi, umuyobozi abujijwe iki? A, kugendera mu gisate cy'iburyo. B, kunyuranaho. C, kugendera mu gisate cy'ibumoso. D, ibisubizo byose ni ukuri. Twandika agapapuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Ese ni A, ni ukugendera mu gisate cy'iburyo, cyangwa ni B, ni ukunyuranaho, cyangwa ni C, ni ukugendera mu gisate cy'ibumoso, cyangwa ni D, ibisubizo byose nibyo. Twandike agapapuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Twandike ni ukuvuga ngo iyo umuhanda ugabanyijwemo ibisate bibiri kandi ugenderwamo mu byerekezo byombi, umuyobozi ababujijwe kugendera mu gisate cy'ibumoso. Igisubizo hano ni C,
umuyobozi aba abujijwe kugendera mu gisate cy'ibumoso. Twikomereze n'ikibazo cya karindwi, mbonera kwibutsa ko ntabwo bikiri ngombwa kwigira mu ishuri. Twandikire kuri WhatsApp tugufashize aho uherereye, utiriva mu mirimo yawe, utiriva mu byo ukora umunsi ku munsi. Nawe wakoresha telefone yawe, wajya muri groupe y'abandi banyeshuri dufasha, nawe wakwihugurira aho uherereye mu kazi kawe cyangwa se mu bintu ukora ibyo ari byo byose umunsi ku munsi. Twandikire kuri WhatsApp tugufashe, ni 0788 0211 466. Nawe ni karibu umuryango w'abatsinda. Ikibazo cya karindwi kiravuga ngo umuyobozi ubonye ko hari undi umukurikiye ashaka kunyuraho agomba kubahiriza ibi bikurikira. Ese wowe nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, igihe ubonye ko hari undi ugukurikiye ushaka kunyuraho, agomba kubahiriza ibi bikurikira. Ese ni ibiki tugomba kubahiriza kugira ngo duhereze abandi umwanya kugira ngo banyuraneho cyangwa se batunyureho? A. Kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda. B. Kongera umuvuduko. C. Guhagarara. D. A na C ni ibisubizo by'ukuri. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Ese ni A, ni ukwegera iruhande rw'iburyo, cyangwa ni B, ni ukongera umuvuduko, cyangwa ni C, ni uguhagarara, cyangwa ni D? A na C byose ni ibisubizo by'ukuri. Twandike papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Nk'umuyobozi w'ikinyabiziga, igihe ubonye ko hari undi ugukurikiye ushaka kunyuranaho cyangwa se kukunyuraho, ugomba kubahiriza ibi bikurikira. Ese ni ibiki ugomba gukora kugira ngo uhe uburenganzira undi nawe abashe kunyuraho nta nkomyi? Twandike papuro. Ni ukuvuga ngo ikintu uba ugomba gukora nuko uba ugomba kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda. Igisubizo ni A, uba ugomba kwegera iruhande rw'iburyo bw'umuhanda, ubundi umuyobozi w'ikinyabiziga agatambuka nawe ukabona kugenda nta nkomyi nta n'icyago. Igisubizo hano ni A. Twikomereze n'ikibazo cya munani. Umunani iravuga ngo utugararumuri turi ku ruhande rw'imbere rw'ikinyabiziga tugomba gusa gute? Ese turiya tugararumuri tw'ikinyabiziga turi ku ruhande rw'imbere tugomba gusa gute? Ese tugomba kuba dufite irihe bara? A, ni umuhondo. B, ni umutuku. C, ni umweru. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twandike papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Ese ni A, ni umuhondo. B, ni umutuku. C, ni umweru. D, nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twandike. Ni ukuvuga ngo utugararumuri turi ku ruhande rw'imbere rw'ikinyabiziga tuba tugomba kuba dusa n'ibara ry'umweru. Igisubizo hano ni C, tuba tugomba kuba dusa n'ibara ry'umweru. Igisubizo ni C. Twikomereze n'ikibazo cya 9. Mbonera kwibutsa ko abantu bari hanze nawe wemerewe kwiga, wakwigira aho uherereye. Wakenera kuza hano mu Rwanda kuba watubwira tukakwandikisha, ukaba waza uhita ukora ibizamini utiriwe ujya kuvunika urubanza gushaka aho wakiyandikisha. Wabwira inshuti yawe akakwandikisha, nawe ukatubwira cyangwa se tukakwandikisha. Yewe wabwira n'umuntu wo muri famiye yawe akaba yakwandikisha, ukaza uhita uwikorera ibizamini. Dore ko igihe ufite uruhushya rwa hano mu Rwanda, ufite uburenganzira bwo kuba wakorera ahandi hantu ari hose utwara ikinyabiziga bikoroheye. Ikibazo cya 9 kiravuga ngo ikinyabiziga kigendeshwa na moteri ni ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa, ntibishobora gukurura. Ese ntibishobora gukurura iki? Ikinyabiziga kigendeshwa na moteri ni ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa, ntigishobora gukurura. A, ibinyabiziga birenze kimwe. B, ibinyabiziga bipakiye birenze 2. C, ibinyabiziga birenze 2. D, B na C nibyo. Twandike papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Ese ni A, ntibishobora gukurura ibinyabiziga birenze 2, birenze kimwe, cyangwa ni B, ni ibinyabiziga bipakiye birenze 2. C, ni ibinyabiziga birenze 2. D, B na C nibyo. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Twandike. Ni ukuvuga ngo ikinyabiziga kigendeshwa na moteri ni ikinyabiziga gikururwa n'inyamaswa, ntibishobora gukurura ibinyabiziga birenze 2. Igisubizo ni C, ntibishobora gukurura ibinyabiziga birenze 2. Igisubizo hano ni C. Twikomereze n'ikibazo cya 10. Ikibazo cya 10 kiravuga ngo igice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku mirongo 2 yera icagaguye, ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zihatambuke neza, kibari ikihe cyangwa se kibari iki? Kiba cyaragenewe iki? Ese kiriya gice cy'inzira nyabagendwa kigarukira ku mirongo 2 yera icagaguye, ibangikanye kandi gifite ubugari budahagije kugira ngo imodoka zitambuke neza, kibari icyabande? Kiba cyaragenewe iki? A, ni inzira y'abanyamaguru. B, ni agahanda k'amagare. C, A na B ni ibisubizo by'ukuri. D,
nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twandike papuro. Ese ni A ni inzira y'abanyamaguru, B ni agahanda k'amagare, C A na B byose ni ukuri, D nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twandike papuro. Ese wowe urabona hano igisubizo ari iki? Twandike ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni B ni agahanda k'amagare. Kiriya gice kiba cyaragenewe agahanda k'amagare. Igisubizo hano ni B, kiba cyaragenewe agahanda k'amagare. Twikomereze na 11 iravuga ngo niki umuyobozi w'ikinyabiziga yakora igihe atwaye ikinyabiziga mu gihe cy'ibihu, imvura nyinshi, umwuzure cyangwa umukungugu mwinshi. Ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga niki wakora igihe utwaye ikinyabiziga mu gihe cy'ibihu, imvura nyinshi, umwuzure cyangwa se umukungugu? Niki wakora nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? A ni ukugendera mu tuyira turi ku mpande z'umuhanda ucunga ikimenyetso cyangwa se ibimenyetso bigarura urumuri. B ni ukugabanya umuvuduko hanyuma ugakoresha amatara magufi. C ni ugucana amatara maremare hanyuma ukagenda gahoro. D ni ukugendera mu murongo ugabanyamo umuhanda mo kabiri unareba ibimenyetso by'umuhanda bigarura urumuri. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Ese ni A ni ukugendera mu tuyira turi ku mpande z'umuhanda ucunga ibimenyetso bigarura urumuri. B ni ukugabanya umuvuduko hanyuma ugakoresha amatara magufi. C ni ugucana amatara maremare hanyuma ukagenda gahoro. D ni ukugenda mu murongo ugabanya umuhanda mo kabiri unareba ibimenyetso by'umuhanda bigarura urumuri. Twandike papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Ese ni A, B, C cyangwa ni D? Ese igihe uri muri iyo situation wabigenza gute nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? Ni ukuvuga ngo ikintu uba ugomba gukora nk'umuyobozi w'ikinyabiziga igihe wisanze mu muhanda hari imvura nyinshi, ibihu cyangwa se umukungugu mwinshi, imyuzure, yewe ikintu ushobora gukora nk'umuyobozi w'ikinyabiziga nuko uba ugomba kugabanya umuvuduko hanyuma ugakoresha amatara magufi ugakomeza urugendo rwawe. Igisubizo hano ni B, uba ugomba kugabanya umuvuduko hanyuma ugakoresha amatara magufi. Igisubizo ni B. Twikomereze na 12 mbonera kwibutsa ko twabazanira urubuga rwagufasha kwihugura umunsi ku munsi ari rwo wa3.ibyapa.com. Nyarukira kuri Google wandikemo ibyo ngibyo cyangwa se muri comment, ni comment ya mbere kandi kuri link irakohereza aho ushobora gukorera ikizamini, aho ushobora gusoma igazeti, mbega imyitozo yose wayikoreraho ku minota 20 nkuko ikizamini kiba kimeze kuri polisi. Wibagije ijambo rya ry'ibanga, wibagije ubwo ni password yawe, gufungura konte byakunaniye, nyandikira kuri WhatsApp umufashe. N'igihe uri gufungura ukabona ntibiri gukunda, nyandikira kuri WhatsApp umufashe, nicyo mbereyeho kugira ngo nawe umufashe ugane intsinzi mu gihe gito, dore ko wakwihugura ahantu hari hose waba uherereye utiri uvunika. 12 iravuga ngo mu byapa bikurikira ni ikihe cyerekana ko umuhanda udakomeza? Ese muri ibi byapa uko ari bine ni ikihe cyerekana ko umuhanda udakomeza? Muri ibi byapa uko ari bine ni ikihe cyerekana ko umuhanda udakomeza? A ni icyapa cya C rimwe cyangwa ni B ni icyapa cya E14? C ni icyapa cya C kabiri A cyangwa ni D ni icyapa cya B kabiri A? Twandike papuro. Ese muri ibi byapa uko ari bine ni ikihe cyerekana yuko umuhanda udakomeza? Ese ni icyapa cya A ni A ivuga ko ari C rimwe cyangwa ni B ivuga ko ari icyapa cya E14 cyangwa ni C ivuga ko ari icyapa cya C kabiri A cyangwa ni D ni icyapa cya B kabiri A? Twandike papuro. Ese muri ibi byapa uko ari bine wowe urabona ni igisubizo ari iki? Twandike. Ni ukuvuga ngo muri ibi byapa uko ari bine icyapa kigaragaza yuko umuhanda udakomeza ni iki cyapa cya E14. Igisubizo hano ni B. Icyapa cyanditseho E14 nicyo cyapa kigaragaza yuko umuhanda udakomeza. Naho iki cyapa cya mbere kigaragaza gifite inyuguti ya C rimwe kivuga yuko hatanyurwa, ni hanyurwa. Igisubizo ni kiba kivuga ko hatanyurwa. Naho iki cyapa cya C kabiri A cyo kiba kivuga yuko ni hanyurwa mu byerekezo byombi. Iki cyapa cya C kabiri A cyo kivuga yuko hatanyurwa mu byerekezo byombi. Naho iki cyapa cya B kabiri A cyo kitubwira yuko ari uguhagarara akanya gato aho ngaho ukibonye cyangwa se aho ngaho ugeze. Ni uguhagarara akanya gato, ni uguhagarara mbega muri make kikubwira guhagarara. Naho kiriya cyapa cya E14 kikubwira yuko ari inzira idakomeza cyangwa se umuhanda
udakomeza. Igihe ukibonye menya yuko uwo muhanda uri kwerekezamo imbere urafunze, ntabwo ukomeza. Niyo mpamvu ugomba guhita uhindura icyerekezo igihe ukikibona. Rero muri ibi byapa igisubizo hano ni B. Ni icyapa cya E14 nicyo kivuga yuko iyo nzira cyangwa se umuhanda udakomeza. Twikomereze na 13. 13 iravuga ngo nta tara na rimwe cyangwa utugarurumuri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyabyo cyo hasi cyane kimurika kitaba kiri hasi ya santimetero 40 kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye. Ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira. Ese ni ayahe matara? Nta tara na rimwe cyangwa utugarurumuri bishobora kuba bifunze ku buryo igice cyabyo cyo hasi cyane kimurika kitaba kiri hasi ya santimetero 40 kuva ku butaka igihe ikinyabiziga kidapakiye. Ariko ibyo ntibikurikizwa ku matara akurikira. Ese ni ayahe matara? A. Ni amatara kamenabihu. B. Ni amatara yo gusubira inyuma. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twandike papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Ese ni A. Ni amatara kamenabihu. B. Ni amatara yo gusubira inyuma. C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twandike papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Twandike. Ni ukuvuga ngo amatara atarebwa n'ibivuzwe haruguru ni C. A na B ni ibisubizo by'ukuri. Aho ayitubwira yuko ari amatara kamenabihu niyo atarebwa n'ibivuzwe haruguru, ndetse n'amatara yo gusubira inyuma nayo niyo atarebwa n'ibivuzwe haruguru. Niyo mpamvu duhisemo C ivuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri. Tugomba guhitamo inyuguti imwe isobanura byose. Niyo mpamvu duhisemo C ivuga ko A na B ari ibisubizo by'ukuri. Twikomereze n'ikibazo cya 14. 14 iravuga ngo uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko 3 ni. Ese uretse mu mijyi, ku yindi mihanda yagenwe na minisitiri ushinzwe gutwara ibintu n'abantu, uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko 3 ni A. Toni 20. B. Toni 16. C. Toni 15. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twandike papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Ese ni A. Ni Toni 20. B. Toni 16. C. Toni 15. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twandike papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Ese ni A, B, C cyangwa ni D? Twandike. Ni ukuvuga ngo hano igisubizo cyangwa se uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko 3 ni toni 12. Rero muri ibi ngibi baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Tugomba guhitamo D kubera ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Iyo baduhaye toni 12 twari kuvuga ko igisubizo ari cyo ngicyo ari toni 12. Ariko muri ibi ngibi baduhaye nta toni 12 baduhayemo. Niyo mpamvu nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ariko ni ukuvuga ngo uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko 3 ni toni 12. Naho uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifatanye bifite imitambiko 3 cyangwa irenga hatabariwemo n'amakuzungu, icyo gihe bari toni 16. Urumva ko ni ibintu bibiri bitandukanye ariko bijya kubazwa kimwe. Icyo gihe bari toni 16. Iyo hiyongeyeho imitambiko 3 cyangwa irenga hatabariwemo amakuzungu, igihe gihe abari toni 16. Naho bikaba toni 12 iyo ari imitambiko 2. Nako iyo ari uburemere ntarengwa bwemewe ku binyabiziga bifite imitambiko 3 gusa, icyo gihe abari toni 12. Naho bikaba toni 53. Icyo gihe nabyo bakunda kubibaza ku bwikorere ntarengwa bw'ikamyo cyangwa se ubwikorere ntarengwa bw'ikamyo, icyo gihe abari toni 53. Rero ibyo bintu nyaboneka igihe uzabibona uzamenye kubitandukanye. Ariko muri ibi ngibi baduhaye nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Niyo mpamvu twavuze ko nta gisubizo cy'ukuri kirimo, ariko igisubizo cya nyacyo ni toni 12 kuri kibazo bari batubajije. Twikomereze na 15. Mbonera kwibutsa ko ishimwe rya mbere no kubisangiza inshuti zawe. Igihe uri kwiga ukabona biri gufasha, bisangiza inshuti zawe. Igihe ugiye ku kizamini nyaboneka itwaza indangamuntu yawe, na kindi kintu cyemewe gisimbura indangamuntu. Photocopy passport ntabwo yemewe. Icyemewe indangamuntu y'umunyamahanga, indangamuntu y'umunyarwanda ndetse n'indangamunzi. Ibyo bintu nibyo bintu byemewe, indangamuntu ubwayo, apana photocopy, apana passport, apana ifoto yayo. Ibyo rero igihe utabifite menya ko code yawe yamaze gutakaza agaciro. 15 iravuga ngo igihe umuyobozi w'ikinyabiziga atwaye mu muhanda
urombereje ibice byinshi agomba kugendera mu kihe gice cy'umuhanda? Ese umuyobozi w'ikinyabiziga igihe atwaye mu muhanda urombereje ibice byinshi agomba kugendera mu kihe gice cy'umuhanda? Ese uba ugomba kugendera mu kihe gice cy'umuhanda? A. Ni ukugendera mu gice icyo ari cyo cyose kirimo ibinyabiziga bike. B. Ni ukugendera mu gice cy'ibumoso keretse ushaka gusohokera iburyo. C. Ni ukugendera mu gice cy'iburyo bw'umuhanda keretse ushaka kunyuranaho. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twanige papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Ese ni A. Ni ukugendera mu gice icyo ari cyo cyose kirimo ibinyabiziga bike, cyangwa ni B. Ni ukugendera mu gice cyangwa se ku gice cy'ibumoso keretse ushaka gusohokera iburyo, cyangwa ni C. Ni ukugendera mu gice cy'iburyo bw'umuhanda keretse ushaka kunyuranaho. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twanige papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Twandike. Ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni C. Uba ugomba kugendera mu gice cy'iburyo bw'umuhanda keretse igihe ushaka kunyuranaho. Igisubizo ni C. Uba ugomba kugendera mu gice cy'umuhanda mu gice cy'iburyo bw'umuhanda keretse igihe ushaka kunyuranaho. Igisubizo hano ni C. Twikomereze na 16 iravuga ngo igihe umuyobozi w'inyamaswa afite inyamaswa idatuje asaba ko ibinyabiziga byahagarara, cyangwa se igihe ari gusaba ko ibinyabiziga bihagarara, twakora iki nk'abayobozi b'ibinyabiziga? A. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba guhagarara. B. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kuvuza ihoni agakomeza. C. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko agakomeza. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Twanige papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Ese ni A. Umuyobozi w'ikinyabiziga aba agomba guhagarara, cyangwa ni B. Umuyobozi w'ikinyabiziga aba agomba kuvuza ihoni agakomeza, cyangwa ni C. Umuyobozi w'ikinyabiziga agomba kugabanya umuvuduko agakomeza, cyangwa ni D. Ibisubizo byose ni ukuri. Twanige papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari ikihe? Twandike. Ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni A. Umuyobozi w'ikinyabiziga aba agomba guhagarara. Igisubizo ni A. Ikintu uba ugomba gukora nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni uguhagarara. Igisubizo ni A. Umuyobozi w'ikinyabiziga aba agomba guhagarara. Twikomereze na 17. Mbonera kwibutsa ko mu ntego twihaye, mu nshingano twihaye, mbere yo kwiga no gusenga, nyuma yo kwiga tugasenga, twajye ku kizamini twiyagiza Imana, yewe tukava no ku kizamini tugashimira Imana iyo yadushoboje kugera kuri uwo munsi tuyihumeka umwuka w'ubuzima. Ikindi cyongereho tukagerageza kwiyaturiraho ibyiza mu buzima bwacu bwa buri munsi. Niyo turi gusenga tugasenga twiyaturiraho ibyiza. Ngiye kuzana provisoire yanjye, ngiye kuzana perime yanjye, ndi kwiga kugira ngo nzajye kuzana ibyangombwa byanjye biri kuri polisi. Rero nawe ntugacike intege mu buzima, nta mpamvu yo gucika intege. Imana yaguhaye provisoire izaguha na perime, yaguhaye perime izaguha n'ikinyabiziga cyo gutwara, yaba ari imodoka, yaba ari moto, icyo wifuza cyose giturutse kuri Nyagasani uzagihabwa kanugira kwizera. 17 iravuga ngo bumwe muri ubu bwoko bwa feri ituma imodoka igumaho iri uko yaba yikoreye kose ku muzenguruko cyangwa ku kazamuko cyangwa se ku gacuri bya 16%. Imyanya ya feri igomba gufata igakomeza kwegera ku buryo bw'inyuma niyo umuyobozi yaba atarimo. Ese bumwe muri ubu bwoko bwa feri ituma imodoka igumaho iri uko yaba yikoreye kose ku kazamuko cyangwa se ku gacuri bya 16%. Imyanya ya feri igomba gufata igakomeza kwegera ku buryo bw'inyuma niyo umuyobozi yaba atarimo. Ese ni ubuhe bwoko cyangwa se ni ubuhe? A. Ni feri yo guhagarara umwanya munini. B. Feri y'urugendo. C. Feri yo gutabara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Ese urabona ari ubuhe bwoko bwa feri? A. Ni feri yo guhagarara umwanya munini. B. Feri y'urugendo. C. Feri yo gutabara. D. Nta gisubizo cy'ukuri kirimo. Twanige papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Ese ni A, B, C cyangwa ni D? Twanige papuro. Ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni A. Ni feri yo guhagarara umwanya munini. Igisubizo ni A. Ni feri yo guhagarara umwanya munini. Twikomereze na 18 iravuga ngo ni iki ugomba gukora igihe wegereye ikimenyetso kimurika kiva mu cyatsi kijya mu muhondo. Ese nk'umuyobozi w'ikinyabiziga ni iki ugomba gukora igihe wegereye
ikimenyetso kiva cyangwa se kimurika kiva mu cyatsi kijya mu muhondo. Ni iki wakora nk'umuyobozi w'ikinyabiziga? A. Ongera umuvuduko kugira ngo usoze ikoni. B. Komeza kuko itara ry'icyatsi rigiye kwaka. C. Hagarara niba utateza ibyago. D. Komezanya ubwitonzi witegure guhagarara mu gihe itara rihindutse umutuku. Twanege papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Ese ni A. Ongera umuvuduko kugira ngo usoze ikoni. B. Komeza kuko itara ry'icyatsi rigiye kwaka. C. Hagarara niba utateza ibyago. D. Komeza n'ubwitonzi witegure guhagarara mu gihe itara rihindutse umutuku. Twanege papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Twandike. Ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni C. Hagarara niba utateza ibyago. Igisubizo ni C. Hagarara niba utateza ibyago. Uba ugomba guhagarara igihe ubona yuko utateza ibyago. Igisubizo hano ni C. Twikomereze na 19 munera kwibutsa ko twabazana urubuga rwagufasha kwihugura umunsi ku munsi. Ni wa eshatu.ibyapa.com. Reba muri comment, ni comment ya mbere kandi kuri iyo link irakohereza ushobora gukorera ibizamini igihe byakugoye. Nyandikira kuri WhatsApp ngufashe gufungura konte wibagije ijambo rya ribanga. Yewe biba byiza igihe uri gukora ugiye ureba ese kwa mbere narakoze nagize amanota ya nanga kuko hariho aho handitseho ibyakozwe, ukareba nagize aya ngaya ku ijana, nagize aya naya kugenda wimprovinga cyangwa se kugenda ukora umunsi ku munsi ukagenda ubona hari aho uri kuva hari naho uri kwerekeza. Nibyo biguha imbaraga zo kujya kwiyandikisha ukaba wajya gukora ikizamini nta kibazo na kimwe ufite mu gukora ibizamini ukoresheje iminota. 19 iravuga ngo imbibi ziri ku mpera z'ubwihugiko bw'abanyamaguru kandi ziri no mu muhanda, kimwe n'imbibi cyangwa se n'ibindi bikoresho bigenewe gutuma bagenda mu muhanda nta muvuduko, zisigwa irangi ry'ibara rikurikira. Imbibi ziri ku mpera z'ubwihugiko bw'abanyamaguru kandi ziri mu muhanda, kimwe n'imbibi n'ibindi bikoresho bigenewe gutuma bagenda mu muhanda nta muvuduko, zisigwa irangi ry'ibara rikurikira. Ese zisigwa irihe rangi? A. Ni irangi ry'umuhondo ngarurarumuri. B. Ni irangi ry'umweru ngarurarumuri. C. Ni irangi risa n'icunga rihishije ngarurarumuri. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Twanege papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Ese ni A. Ni irangi ry'umuhondo ngarurarumuri. B. Ni irangi ry'umweru ngarurarumuri. C. Ni irangi risa n'icunga rihishije ngarurarumuri. D. Ibisubizo byose ni ukuri. Twanege papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Twandike. Ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni A. Ni irangi ry'umuhondo ngarura rumuri. Igisubizo ni A. Ni irangi ry'umuhondo ngarura rumuri. Twikomereze n'ikibazo cya 20 ari n'ikibazo cya nyuma. Ikibazo kiravuga ngo uburebure bw'ibinyabiziga bikururana hashyizwemo ibituma bikururana. Icya mbere kikaba gikururwa n'inyamaswa, ntibugomba kurenga ibipimo bikurikira. Uburebure bw'ibinyabiziga bikururana hashyizwemo ibituma bikururana. Icya mbere kikaba gikururwa n'inyamaswa, ntibugomba kurenza ibipimo bikurikira. Ese ntibugomba kurenza ibi bipimo? A. Metero 7. B. Metero 11. C. Metero 13. D. Metero 18. Twanege papuro. Ese wowe urabona igisubizo ari iki? Ese ni A. Metero 7. B. 11. C. 13. D. 18. Twanege papuro. Ni ukuvuga ngo hano igisubizo ni metero 18. Igisubizo hano ni D. Metero 18. Amahirwe masa kuri buri wese ufite ikizamini. Ndagushimiye cyane wowe warebye video, wakanze kuri subscribe, like, share, comment. Imana iguhe umugisha. Nawe wakanze akanyenyeri mu rwego rwo kudushimira, kudutera inkunga. Warakoze cyane, Imana igusubirize aho wavanye. Nawe wifuza ko twagufasha, wifuza ko za permis provisoire yewe unakeneye no kwiga cyangwa se kwihugura, twandikira kuri WhatsApp ni 078 021 666 cyangwa se duhamagare kuri 072 688 5540. Wasanga kuri TikTok ni Teacher Nkotanyi, Instagram Teacher Nkotanyi, na Facebook ni Teacher Nkotanyi, na Twitter yo X ni Teacher Nkotanyi. Hose mugende mukore follow kugira ngo igihe dushyizeho amatangazo runaka cyangwa se igihe dushyizeho amasomo runaka bijye bibohera kubibona namwe mutiriwe mujya gushakisha. Nawe ukeneye kwihugura nko ikizamini cyo kimeze kuri polisi, reba muri comment ukandeho kuri iyo link ya mbere irakohereza ushobora gukora ikizamini, cyangwa se ujye kuri Opera, kuri Safari, browser yari yose waba ukoresha, yaba ari Chrome iyo ari yose waba ukoresha,
wajya ukandikamo wa3 cyangwa se Nkotanyi driving school, nawe ukihugura ku minota nkuko ikizamini cyo kimeze kuri polisi. Wasoma igazeti, wasoma amashusho yo mu muhanda, wasoma amafoto cyangwa se ibirango byo mu muhanda, buri kintu cyari cyo cyose cyo mu muhanda cyagufasha kugera ku ntsinzi, byose wabisangaho. Ni kare rero umuryango w'abatsinda, ndabakunda cyane, muhorane Imana ndetse n'amafaranga kandi menshi.